Biterwa hari n'ubushyuhe, niba ari ubushyuhe bw'aba bagore bafite banga abo bashakanye. Twebwe byaraducanze burengeje buruta degré hari z'isi, buruta degré z'isi, buruta degré z'isi. Gatsibo ifite indaya zirenze miliyoni. Ntabwo ari Gatsibo gusa, ni igihugu. Uha ni isi yose. Ariko noneho muri Gatsibo birarenze, no muri radiyo barabivuga. Gatsibo. Ifite indaya nyinshi. Muze Gatsibo. Gatsibo ifite indaya nyinshi. Nyinshi. Kandi zananiranye. Biterwa n'iki se buriya? Ni inshyushyu Ni ubushyuhe bafite. Bw'izuba. Niba ari izuba, naho iby'amata bivuga iby'amata. Amata se, abanywa amata bose niko bagira ubushyuhe buteye gutyo? Nta n'uwo nsangira nawe. Nta n'ikintu. Nsangira na chéri wanjye. Chéri wawe se ni uwuhe? N'uyu. Muhobere, ni ukuri kwibara chéri wawe. Ah, reka ja agakobwa kanjye. Dufotora nta ribi, ariko njye simbeshya pe. Ntabwo ariko abana tubeshya. baratunaniye nuko. Ahubwo ngo n'impamvu z'akabariro ngo dore byananiranye muri iyi minsi. Oh, iby'akabariro ntabwo ari ngombwa. Umuntu mubyaranye gatanu kane, ako kabariro kaburiye he? Mwarabyaranye imbyara zingana gutya, kaburiye he? Ahubwo ko ari bagenda bakamusinza ibyo babashukisha, ugasanga bamushyize muri ibyo bintu. Ntabwo mbizi. Ari umugabo w'inaha, bose basa n'ababaye kimwe. Si uruhinja, si umuto, si umukuru, bose babaye kimwe. Ni imperuka se? Wasanga ari nk'imperuka. N'ibihe bya nyuma. Ikintu nakubonera cya mbere jye mbona ni uko umugore bwite arikora atari kumwe n'umugore n'umugabo we, akinjira mu kabari akarara anywa saa 3 z'ijoro, saa 4 agashogoshera agataha, umugabo agakingura kugira ngo agire amahoro. Hanyuma nanone hari n'umugabo nawe ukora mwene ibyo bintu, n'umugore nawe akagenda akamukingurira bitewe n'impamvu, ati mbona aho ndara. Ariko ikintu nakubonera gikomeye cyane cy'inaha dufite abagore, yaba ari n'umukobwa w'inaha w'iki gihe, niko ateye, ararara ijoro mu kabari. Nabishyiraho n'impamo ku buryo njye nanakuzana nkakubwira nti, reka nkwereke abakobwa mu kabari saa 4, saa 5, nkwereke abagore saa 4, saa 5. Kandi igihe umusaza sinshobora kugeza icyo gihe. Nkanjye ubwanjye bwo njye data njye ndi n'umukozi, ndanda mfite akazi ko kurara izamu, ariko tujya tubibona. Abakobwa bafite ubushyuhe. Burengeje buruta degré hari z'isi, buruta degré z'isi, buruta degré z'isi. Urumva, buruta degré z'isi. Amagambo nakubwira nayo, nta yandi narenzaho, ni uko bateye. Nka dore nguriye. Do. Niko bimeze, niko bimeze. Nicyo nakubwira njyewe nkubwije cy'ukuri. Abana bane. Kuko sinkubeshya, njye nanakuzana nkabakwereka. Inde? Uriya uvuga kuri izi. None se muze, Yes. ibi bintu tubyita iki? Niba ari imperuka, nta kindi nabona navuga. Ariko ngo inanganga umugabo azana umugore we, nyuma umugabo akatwara undi mugore we, nyuma umugore yashaka kuvuga cyangwa umugabo yashaka kuvuga bakamukubita. Umugabo baramukubita. Eh? Umugabo baramukubita. Umugabo azana umugore we, umugore we agashaka undi mugabo, umugabo we wa mukuru yashaka kuvuga agakubitwa. Bagakubita, bakahita bamukubita. Nta jambo agira. None se ibintu by'ubu ntibiterwa n'iki, muze? Biterwa hari n'ubushyuhe, niba ari ubushyuhe bw'aba bagore bafite banga abo bashakanye. Twebwe byaraducanze. Ahubwo ngo n'impamvu z'akabariro ngo dore byananiranye muri iyi minsi. Oh, iby'akabariro ntabwo ari ngombwa. Umuntu mubyaranye gatanu kane, ako kabariro kaburiye he? Mwarabyaranye imbyara zingana gutya, kaburiye he? Ahubwo ko ari bagenda bakamusinza ibyo babashukisha, ugasanga bamushyize muri ibyo bintu. None se byaba biterwa no kuba ari uburinganire bwinshi bahawe? Ikintu cya mbere nabona, abagore n'ibyo bitwaza ngo ni uburinganire, kandi ntabwo iyo leta yigeze ivuga ngo umugore n'umugabo bazaringanire ku byerekeranye n'ibyo bintu. Ibyo ntibibaho. Niyo nama watanga? Inama natanga ni uko rwose ibyo bintu mwabica, namwe mukajya mugenda hirya no hino mukabahana, mukabahanura. Ariko twebwe iyo tubahanuye ntibatwemera, ntibatwemera, ngo ahubwo ngo babajyane kubafunga. None ubwo Icyo nabona, umwanzuro leta niyo wagitanga. Witwa? Nitwa Munyeshyaka Siyeri. Imyaka? Mfite imyaka 75. Urubatse? Ndubatse, mfite umugore n'abana. Aho nta bushyuhe ufite? Awe. Mfite abana. Uwa nyuma yiga mu wa gatatu sogonderi. Wowe nta bushyuhe ufite? Ntabwo nkigira. Nta bushyuhe ngira. Ninde? Nawe dore n'umukecuru wanjye nguyu, ntawe we. Mukecuru, ntabwo ndi gufotora, dore ngiyi kamera, ndi kukubaza ubushyuhe bwanyu bwakubyenje bite? Njyewe rero uyu musaza simuca inyuma. Nimba nca inyuma ni akazi ke, ariko njye ntaho njya. Ariko abana tubyara nibo batunaniye. Umwana aragenda akaza saa 1, yagiye saa 9, saa 8. Ubwo dufite n'abuzukuru bo ku gasozi tutazi basi, urumva? Mbese biterwa n'iki ubwo? Biterwa n'iki? Abana se uramubwira, umubwira ngo guma hano, ngo ndaje, akagusuzugura, aguciye amazi, ukareka kujya kumufungisha, ukabireka. Ntabwo ugica umusaza wawe inyuma? Kirazira. Ngaho muhobere niba utajya umuca inyuma, ni ukuri kw'Imana. Oya, ntibinateze, umva, ntabwo binateze. Muhobere neza. Oya, ntabwo binateze. Nta nubwo nabikora. N'abantu babikubwira ba hano mu mujyi Nta hose. nubwo njya. Babikubwira pe. Tudasangiye. Babikubwira. Nta kintu murya? Nta n'uwo nsangira nawe. Nta n'ikintu Nsangira na chéri wanjye. Chéri wawe se ni uwuhe? N'uyu. Muhobere, ni ukuri kw'Imana, chéri wawe. Reka jaka akobwa kanjye. Dufotora nta ribi, ariko njye simbeshya pe. Ntabwo Ariko abana tubeshya. baratunaniye nuko. Byose ni icyo cyakorwa. Ubu se twakora iki nyine? Ikintu ni inama za leta. Nkamwe. Inama za leta, kandi leta ariyo yatanze uburinganire ku mugore n'umugabo. None se niba ari uburinganire, ko twebwe tudacana inyuma? Twebwe ntiducana inyuma, ariko abubu bacana inyuma. Kubera? Bacana inyuma, umugore araca hirya, bamuha icupa akanywa, ubwo bakaba baramutwaye. Bagatwara iki? Umugabo bakakubita ngo nta jambo ufite. Ngo ntafite Bakamukubita ko nta mbaraga afite. Nkawe umugabo Nta mbaraga afite. Nahoze mbyumva ngo umugabo niba adakora neza, ubwo ajya ahandi akajya kureba abakora neza. Ubwo rero njye ntabwo mbirimo. Njyewe imyaka mfite, nimba twarashakanye mukunze, tukaba dufitanye abuzukuru n'abana, ntabwo ibyo nabijyamo. Ariko niko bimeze hano muri Gatsibo. Gatsibo ifite indaya zirenze miliyoni. Ntabwo ari Gatsibo gusa, ni igihugu. Aha ni isi yose. Ariko noneho muri Gatsibo birarenze, no muri radiyo barabivuga. Gatsibo? Ifite indaya nyinshi. Muze Gatsibo? Gatsibo ifite indaya nyinshi. Nyinshi. Kandi zananiranye. Biterwa n'iki se buriya? Ni inshyushyu Ni ubushyuhe bafite. Bw'izuba. Niba ari izuba, naho iby'amata bivuga iby'amata. Amata se, abanywa amata bose niko bagira ubushyuhe buteye gutyo? Oya. Oya, namwe.